cyangwa ntabwo yigeze abyiyumvishamo yaravuze ngo ni ugute umwana nkurihiriye nka kurira amashuri nkaho wakomeje kwiga ngo uzagire icyo wimarira nkugiye ngo kubana n'umuntu utagira amaboko se bizakumarira iki yari anshiye urebye ni nko kurusha umuryango na mama abera akayagira ikibazo barashyamirana hagati yabo ubwo urumva ntabwo byari byoroshye ntabwo ubegeze babyumvisha hagati yabo ariko mama ashimye ko we yambereye intwara akavuga ati mwana wanjye umuntu ntagukunda akakwereka urukundo imana izagushyigikira izabana nawe kuko nuramukuhemutsa numuhemukira n'ubundi nawe nta kizu uzabona ushobora kujya kwiga kaminuza n'ubundi ntibizagire icyo bikumarira ariko ihangane nawe kuko nawe ntiyigeze akurambirwa igihe waba uri ku ishuri kandi urukundo ngewe ikintu nagendagaho cyane waba wababwira ngo urukundo nyakuri ngo rugaragarira hahandi umuntu yahuye n'ibyago yahuye n'amakuba niho rugaragara naho umutereranye muri ibyo bibazo ntacyo kibazo umumariye nta nicyo wamumufashije birumvikana hari ibirenga umuntu hari ibirenga umuntu wowe uri uyu mudamu wari kubyifatamo gute uba aka kanya urabyumva nk'inkuru yabayeho ukabyumva nk'ikintu kitakuriho ariko burya ikintu kita ambasitazi niyo yo indirimbo ivuga ngo reka ntongirenganire na samweri samweri muri ndakubaza cyane ukimara kubona uyu mukobwa akuri ruhande ukabona arakurwaje uyu munsi iyo hagiraga igihinduka nkuko arimo kubyivugira akavuga ati ntagerage kubona agiye kubona mbona akaboko kambere bagakuyeho bambwira ko bagiye gukuraho n'akandi niba ajya gutekereza ngo uve ugute se nshobora kuzabyuka mu gitondo amasanga yagiye watekerezaga gute muri wowe iyo yakubwiraga ngo uragukunda wowe wamusubizaga ngo uke wumva gutekereza gute biragora kandi biranumvikana kugira ngo ubone umuntu umeze nkuko nari umeze kuba yakumva umuntu uje kumuba hafi cyangwa ashaka kuba yaba ari we umukomeza kandi noneho ugasanga n'abandi bakundaga nta kibazo afite wowe uri guhura n'ibyago binakomeye cyane biragora kugira ngo ubone umuntu yafashe uwo mwanzuro wimvishe impamvu ariko ni kimwe umuntu agomba guharanira iyo ukunda umuntu ugomba kumukunda utamuryarya yego kandi yabivuze inshuti iboneka mu byago Narose ndi gusimbuka n'ameza mababa ngo nguruke nsigaye isi ndetse ntibindushya ngo nkanguke mve mu nzozi bituma nkumbura ngo ibimpamo nsezeri miruho ndakumbuye ndakumbuye mumbuye wa murwa ahari wenda nzaguruka ndushe n'inyoni umwama azahamagara muboye acunguye aho ndi na nzitaba njyane jyane na we ndakumbuye ndakumbuye mumbuye wa murwa ahari wenda nzaguruka ndushe n'inyoni umwama azahamagara muboye acunguye aho ndi na nzitaba, jyane nawe sata niwe urandushya ukanyamagana urane ngasimbuka rimwe nkavunika ibyo mfite ukabinyaga ngo nzicwe n'inzara gihe gito uzambura kuko ndi kwimurwa ndakumbuye ndakumbuye nk'umbuye wamurwa murwa ahari wenda nzaguruka ndushe n'inyoni umwama azahamagara mubo yacunguye aho ndi nanjye nzitaba njyane nawe njye cyane nabwira abantu badukurikiye habe umukobwa habe umugore haba umugabo mujye mukundana mwubake urukundo hagati yanyu cyane cyane abagore nababwira ngo mujye mumera urareba rusa iyo kuri nawo namwe mujye munamba reka mvuge ngo we mugore namba ku mugabo wawe nawe mukobwa ukundana n'umusore ntuzamwanga ngo ni uko yahuye n'ikibazo ejo nawe watambuka ugahura n'ikibazo ejo nawe wagenda nimba wumva ko nimba bamwirukanye ku kazi ubwo wumve ko birangiriye aho nawe ejo bakakwirukanaho nawe wahura n'ikibazo cyo nagira mbabwire mukundane mugirane urukundo kuko ari urukundo byose birashoboka byose biraza icyo nababwira ni ugukundana muri mayikirego mpamvu mvuga ni abaduhamagara ni byiza kuko amagambo arubaka kandi agasenya rero mu magambo meza ashobora kuba yatugira umumaro mwatuvugisha abafite ubufasha nabyo birashoboka ku bafite ubushobozi kandi nzi neza ko imana itazabura kwibuka imirimo yayo reka mbabwire nimero ni zeru karindwi umunani magana abiri magana ane kane ikintu nabasha kubwira abadukurikirana cyangwa baduteze amatwi icya mbere ni ukuba umuntu yakiyumvamo ko imana imukunda ikigeretse kuri icyo gikurikiyeho ni ugushima iyo mana uko waba uri kose ugihumeka wumva mu bwenge hari gukora neza hari byinshi bibasha gutuma ushima imana wibutse neza ugakurura bya bindi byose utagendeye ku kuba wakwiyamira ngo uko byagenze uko ngo ubundi ngo imana yagiye oya imana igiyemera ko bituho kandi ikaturinda muri ubwo buryo twahuriyemo n'ibibazo reka tujye dufata igihe cyo gushima imana kandi reka dushimira abantu bagerageza kubana natwe cyane cyane ku bijyanye n'urukundo ku bijyanye no kwihangana muri make mudukurikire inshuti zacu mutere agatebe kuva ku isegonda ya mbere kugeza ku isegonda ya nyuma mudukurikire dutige amatwi ariko tutatanga ikiganiro rero turi kumwe n'umubyeyi hano muramubona imbere ya kamera bakwibwira abantu badukurikiye noneho warangiza ukadushyira imbere y'imana mu isengesho murakoze amazina ni muhawe n'imana Liliane reka twese twubahe imana dusenge turagushimye witeka tugushimye neza n'ukuntu rwawe dushimye ko waturinze uracyaturinze izina rya reka icyubahiro duteranye hano hantu tugira ngo dutange ubuhamya reka ubu aribo kutubera byose utwiyoborere uturinde muri byose ni mu izina rya yesu amen sacu rero mudukurikiye uyu munsi tugiye kuganira n'iyi famiye aya ni famiye ifite amateka famiye ya samweri ihimbazwa abantu benshi cyane barakuzi ni n’umuririmbyi abantu benshi bazi n'indirimbo ze uraza kugerageza ujye unazinyuza muri ihangana ubu rero ugiye kwibwira abantu badukurikiye ni umugabo ukiri mutoya wahuye n'ibibazo bitandukanye mu minsi yashize agiye kubitwibwira muramibona abenshi mudukurikiye murabona ko ari umugabo udafite amaboko yose ariko ntabwo ariko yavutse agiye kutuganirira rero ijambo ni iryawe wabwira abadukurikiye amazina yawe ukanabaganiriza yego aya mazina yanjye nitwa twa ihimbazwa samweri ni niyo mazina nizwe n'ababyeyi yego uyu munsi rero twagusuye wakoze cyane kuduha karibu turagushimiye muri uru rugo rwawe turakwishimiye pe natwe turabashimiye muri uyu mwanya mwafashe kugira ngo mutuganirize cyangwa mudusore impano ibaha mu gishanyo amen uyu munsi rero hari abantu benshi bakubonye ubwa mbere hari n'abasanzwe bakubona bakaba batazi amateka y'ubuzima bwawe turashaka ko wibwira abantu bagukurikiye ukababwira nti ntibibazo wahuye nabyo byo ni mpamvu umeze gutya kandi waravutse nk'abandi urakoze biragora kubisobanura ariko biranashoboka yego eee samweri ngewe mubona ntabwo ari uku navutse nagize ikibazo cy'impanuka birangira kwa muganga bemeje ko amaboko agomba kuyaca haciye igihe gitoya cyane bibaye uku ntabwo ari igihe kinini ariko ndashima imana ko nkihumeka yego muri make turaganira byinshi ku buntu byagenze watubwira iyo mpanuka se ni impanuka y'imodoka byagenze bite kugira ngo wisange amaguru ntabibonye ni mazima n'abadukurikiye barabibona kugira ngo wisange amaboko atakiriho kandi ibindi bice byose mbona bikora neza byagenze bite byatangiye gute iyi ni impanuka yatewe n'umuriro w'amashanyarazi ni nibyo nakoraga ubusanzwe n'amadirishya y'amashanyarazi umuriro niwo waje kugira gutya ndumva kubivuga neza ari ukubihera mbere y'uko wenda mpera gutya kuko nabyutse njya mu kazi bisanzwe igihe nabyukaga mu gitondo naje gufatwa n'umuriro w'amashanyarazi kuko nari ndi kwifoto hejuru yego umuriro uramfata kumfata rero narangiritse cyane ku buryo bukomeye kuko kwa muganga wese bemeza ko uko iminsi ishira nta kindi bankorera ari uguca amaboko bakayakuraho rimwe baca kamwe akandi na ko nyuma baza kugaca bagakuraho babona ko ari ngombwa kuko hari kuziramo izindi ndwara zikabije nuko byagenze birangira mbaye gutya aho baciriye amaboko se ahandi barasuzumye neza basanga ko nta kibazo wenda n'ubu ngubu nariho tubona wenda ari inkovu zitandukanye ubona rwose agifiteho ubumuga bukomeye biragaragara ko ntabwo biba byoroshye no kubibona watekereza ko imbere harimo ikindi kibazo ariko mu buryo bw'abaganga babonamo ibintu nta kibazo bambwiye kindi kiri mu mubiri kandi n'uburyo niyumva ndumva nta kindi kibazo cyaziye mu kuba narahuye n'iyo mpanuka iki tw'igisabye cy'ikimara gukira inkovu zo ntizabura ariko nta bundi buryo mbona bw'ikibazo cya nyuma keretse ari ibizaza nyuma ariko ntacyo ubu numva nta kibazo mfite uretse kuba wenda nta maboko mu bigaragara buri wese abibona ko ntayo ariko ubundi ahandi hose ingingo z'umubiri zindi zitari amaboko zirakora neza nta kibazo yego samweri twasanze hano uri kumwe n'umudamu wawe umudamu mwiza cyane mbere ya byose mwane guha umugisha umugishana ukuri uko mugaragara n'uko umuntu abareba biragaragara ko rwose urwo rwanyu rumeze neza mubanye neza ese uyu mudamu waba waragize ibi bibazo muri kumwe cyangwa mwaba mwarabanye nyuma oya ntabwo uyu mudamu twari twaka abana icyo gihe nari umusore ariko twari dukundanye yego twari dukundanye twari turi muri fiyansaye yego bitegura kuzabana birumvikana ariko twari tutari abana ariko gatoya mu gihe nakoraga impanuka mu buryo bukomeye byabaye ngombwa yuko nk'umuntu wari uhunze cyangwa uhunda agaragara nk'aho agiye kubinyereka yego mu kibazo ntarengwa isi igihe namumenyeshaga ko ntuzi impanuka kuko icyo gihe umuriro uba ukemura kumfatana kwa muganga nta bitekerezo nari narangije kuvamo ubwenge ntekereza ko nta wundi muntu igihe akanya gatoya ntangutse ndi kwa muganga nta wundi nkwiriye kubwira ikibazo ngize ari umukunzi yego mubwira ko ntuzi impanuka nawe afite uko yabigenje abona imbaraga ntiziri buze kuboneka zo kuba yabyihanganira angeraho yego angeraho mu buryo bukomeye ariko angeraho ariko ndongera nsubira muri koma ntugire ubukangu kashize izi minsi uwakangutse se umubona nibura ahari nakangutse nta muntu ndi kubona wundi nsanzwe uretse we wari uri impande yanjye kandi nza no kumenya amakuru ko nta wundi muntu ugeze ngeraho uretse we wenyine twagumanya aho ngaho kandi n’ikirenze kuri ibyo amezi yose arenga atatu twamaze turi kwa muganga niwe we wari urwaje hano ni mu reka tuganirize madamu samweri madamu samweri mbere ya byose tugushimira buri umudamu w'intwari n'ukuri wabaye umukobwa w'icyitegererezo hari abantu benshi bajya batubwira ngo barakundana ariko ahangaha iyo bigeze nk'aha niba ubonye koko k'umuntu yagize urukundo nyakuri kuko hari abantu benshi umuntu anarwara akarwara gatoya cyangwa se yagira ikibazo n'icy'ubuzima hari abantu bigeze reka twibarize madamu n'ubundi araharitse madamu ntibimbazwe samwe turi kumwe nawe tugushimira cyane umudamu wabaye intwari mu buryo bukomeye pe impamvu mvuga ko wabaye intwari iki kibazo umutwaro we yagize ntabwo ari ikibazo cyoroshye wowe urabizi ku ndusha nubwo ndimo kubivuganye nk'umuntu ariko wowe ni wowe ubyumva wagaragaje ubutwari bukomeye bukomeye twagiye twumva abadamu benshi babaye intwari muri bibiriya ariko mu buzima busanzwe reka tugushimire mu bigaragara wabaye intwari niba umuntu yari fiyanse wawe noneho akagira ikibazo kimeze gutya mu gihe kutuganiriza n'ubundi buryo nyuma yaho byaje kuba ngombwa ko mu bana yaratubwiye uburyo yamaze amezi atatu mu bitaro ari kumwe nawe ubundi mu buzima busanzwe ntabwo nakubaza ngo mwarimu kuko ubwo mwarimu banyegute uko mumeze biriya nk'uko mwarimu banyegute uba umaze kumva iyi nkuru wabyitwayemo gute wabyakiriye gute murakoze ubundi mbere ya byose ndabanza avuge ngo dushobozwa na ugira uti uduhe imbaraga kirisi yaguhaye imbaraga azi n'uburyo uzitwara niwe ubidushoboza niko navuga ubundi urebye ngendanwa na samuweri dufiyanza ntiyabibabwiye hanyuma aza gukora impanuka ibyo byose yabivuze amajije gukora impanuka njye nari majije kwiga amashuri yanjye ya segonderi impanga ngo nzajya kwiga kaminuza muri icyo gihe cyo gupanga kwiga kaminuza ubwo urumva n'icyo gihe habayemo impanuka akoze impanuka ngendanze ko ngiye kurwaza ari umuntu uzakira nkitahira birangira bibaye biba nzi ko nzakomeza kwiga kaminuza ubwo rero iyo kaminuza ibirahagaze ahubwo nkomeza kaminuza y'iki y'ubu buzima ndimo ntabwo byari byoroshye ariko nyine imana igenda idushoboza yego ubwo naje gukundana nawe nyine turakomeza turakundana muri ubwo buzima bwo kwa muganga umusore nkajya mvuga ntibwo ndi kumurwaza azagira azagererambwire ngo igendere ntabwo wabana n'umuntu utagira zego utadafite amaboko ntabwo yazakubasha ntiyazagutunga nkakomeza muri icyo cyizere nkavuga nti wenda azagera ambwira ati igendere ntabwo twakomezanya rwose nkomeza kububana nawe aho kwa muganga murwaje ariko mfite icyizere nkavuga nti ashobora kuzakira azakira uko byagenda kose imana rero yaje kubikora nubwo yasigaranye ubumuga ariko imana ko ameze gutyo ntabishima kuko hari benshi batambutse yewe hari n'abatambutsa uyu munsi ariko twubu turi mu mashimwe ko tugihumeka dusubira inyuma gatoya ukigera kwa muganga wasanze ameze nabi ese amaboko yari yavuyeho agikora impanuka cyangwa byari bimeze bite duhe ishusho y'uko wasanze ameze kwa muganga ukihagera wowe yenda ibyinshi ntanabyibuka ubundi nkigera kwa muganga we nta nubwo yigeze amenya ko nahageze ntabwo yigeze amenya ko nahageze nanjye nkihagera nasanze nyine amerewe nabi ibiganza byashiririye mu biganza kubera umuriro afite impumuro idasanzwe ari kubira ibyunzwe ari kubyimbagana niko namusanze ukimara kumubona mbere hahise hazamo iki wahise ubona iki muri wowe wahise utekeza isu y'uyu muntu nakundaga warutubwiye ngo wahise wumva ko no kumurwaza yakoroherwa akakurebera ukitahira wowe wumvaga nyuma yaho nyine nava kwa muganga uzasubira mu rugo we akagumira uwaba akarwazwa n'andi wumvaga bizagenda bite akabaho gusa atagufite tubwire ukuntu njye kwa muganga numvaga ko ngiye kumurwaza ntimubona ntabwo nigeze ngira ubwoba bw'uko ameze yego navuze ago arakira izina rya ari arakira nicyo kizere njye nawe nifitemo uko njyana namurwaza mbona ibintu bigenda bihinduka atakaboko bagomba kukaca nkabuvuga ntisubunze abana nawe nta nakaboko yego narabitekereje ariko nkabona imbaraga inkomeza nkumva nyine kuba atakaje ako kaboko nta kibazo bintu wayo yego nkavuga niba atagira akaboko bakaba bafite akandi babaho bagakomeza ubuzima ubwo ngira icyizere yuko azakomeza kugira ako kaboko kamwe agatakaje ariko akandi akakagira yego uko iminsi igenda ishira na kandi tugomba kugasha nge byambere ikigerageza kabiri nako bagiye bwakuraho wese utekereza iki iyo wamuriraga mu maso bamuganirizaga yumva ko kandi kaboko bagiye kugakuraho wabona aga ameze gute mwahuganirizaga iki niya magambo wabaga ufite kumubwira ako kanya njyewekintu namukomereshaga muri ubwo burwayi ni uko namubwira ko mukunda nubwo bigenze gutya ndacyagukunda kugira ngo agire gutabashe gukomera eee wumvaga se n'imbere birimo mo imbere byahaga birimo kuko iyo bitaza kuba birimo mbana nta musiza wamwigendera yari afite imiryango ariko zikamurwaza ariko numvaga mushikamyo dusubira inyuma gatoya niba atari ibanga ese mu rugo bakimara kumva iyi nkuru imeze gutya ndetse bakakubona no kwa muganga umurwaje ufite ababyeyi ndabafite byagenze gute babyitwayemo gute se bakugiriye nta make bakubwiraga ko ubona bigomba kugenda gute babona ngo ubu noneho uke umurwaje nkafianse cyangwa se nk'ubufasha urebye nabonaga yuko ari mu rugo barankundaga banyitayeho noneho ari bwo ntirangiza no kwiga bavuga ati wenda ejo hiwe hazaba ari heza ntabwo rero byoroshye kwakira ngo umuntu yakundanaga n'umuntu noneho hakomeje no kumunamba hari kumurwaza ntabwo babyakiriye ntabwo uba wabyakiriye kwiyumvisha ngo umuntu ari kurwaza umuntu ntacyo bapfana nta n'inkwano nta n'ikintu yatari nta ukumva ngo barakora papa we ntanubwegeze abyiyumvisha ariko uko biri mama we yaravugaga ati murwaze kuko nawe iyo umuntu akundana n'umuntu aba agomba kumwereka urwo rukundo koko nyakuri urukundo burya nyakuri rugaragara mu byago no mu makubu iyo umuntu yahuye n'ibibazo niho umenya ngo umuntu aragukunda ariko iyo muri mu byishimo siho hamenyaya ko umuntu agukunda ubwo nyine umubyeyi w'umumama wanjye niwe wambye ati komeza umurwaze nawe yagiraga uruhare mu kunkomeza komeza umurwaze kandi ujye wibuka kumubwira ko umukunda cyane kuko bizagira bimufasha hari igihe kimwe negeze kumubwira ntarekoma njye ntabwo gusa nzabana n'umuntu utagira amaboko yose ntabwo byakunda arangije ahamubwira ati wowe na mama yari afitiye icyizere wenda avuga ngo ntabwo azabona ko muzabana nta maboko nawe niko yabitekerezanya hari igihe azakubohora ati igendere ubwo nta kukubohora muzabigenza uko bigomba kugenda yego wakoresheje imbaraga zidasanzwe reka ntongere ngo na samweri samweri muri ihangano ndakubaza cyane ukimara kubona uyu mukobwa akuri iruhande ukabona arakurwaje uyu munsi iyo hagiraga igihinduka nk'uko arimo kubyivugira akavuga ati nagiye kubona mbona akaboko kambere bagakuyeho bambwira ko bagiye gukuraho n'akandi niba ajya gutekereza ngo uve ugute se nshobora kuzabyuka mu gitondo nkasanga yagiye watekerezaga gute muri wowe iyo yakubwiraga ngo uragukunda wowe wamusubizaga ngo iki wumva gutekereza gute biragora kandi biranumvikana kugira ngo n'umuntu umeze nk'uko nari umeze kuba yakumva umuntu uje kumuba hafi cyangwa ashaka kuba yaba ari we umukomeza kandi noneho ugasanga n'abandi wakundaga nta kibazo afite wowe uri guhura n'ibyago binakomeye cyane biragora kugira ngo ubone umuntu yafashe uwo mwanzuro wimvishe impamvu ariko ni kimwe umuntu agomba guharanira iyo ukunda umuntu ugomba kumukunda utamuryarya yego kandi yabivuze inshuti iboneka mu byago naho ngaho rero nzi neza yuko twakundanaga nta buryaryo undi ku rundi ruhande ngewe nkikanguka ndikanombe nasanze ari uri kuri ngewe yego ndamubaza ntise uracyankunda nta kindi kintu namubajije unamubajije aratuzatinda cyagukunda kandi tuzabana ubwo numva ko mfite cya cyizere none yari asanzwe anyerekana mbere yego ntabwo nigeze njya ngo numve ko adakwiriye akwiriye kuba yabimbwira ubwo ngubwo ngo ubundi azansige kuko nari nzi neza ko ntabwo ryari ryagira ku rundi ruhande ntaremberezi neza yuko ntabwo ryari ryagira nezezwa cyane rero ni uko iyo ngiye akansu bizamo ibyiringiranyi reka ko n'ubundi tukiri kumwe uko byamera kose ibi byarashimishije cyane kandi n'ubu ndamushimira ko yemeye n'ubu tukaba turikumwe yego ntabwo byari urugendo rworoshye nyuma yaho rero muva kwa muganga yego igihe kwa muganga bagusezereraga ntabwo najya muri detaye zose zo kwa muganga byagenze birumvikana ariko kwa muganga bavuze ati rero samweri ugiye kurwarira mu rugo byagenze gute wabitekereje gute wumvaga ko ugiye kubana n'andi mu rugo byagenze kuba bitekereje gute inzira zo kugira ngo mubane bwo nk'umugore n'umugabo byaciye mu zindi nzira byagenze gute kugira ngo wisange noneho uri mu rugo urumva avuye kwa muganga mu kuva kwa muganga sinibaza ko hari ibintu wenda hari imitungo wari wasize mu rugo cyane ko no kwa muganga burya iyo umuntu arwaye igihe kingana gutyo umuntu wese atariho avuga ngo wari ufite iki kwa muganga umuntu amaze ya meza atatu afite uburwayi nk'ubwo ngubwo hari n'ubwo biba ngombwa yuko n'amadenda atarangirayo e na nu baracyahari amadeni niyo ntiyabura kwa muganga ahantu umaze amezi arenga atatu birumvikana hatakarijwe ubushobozi bwinshi cyane yego ku buryo bitari koroha kuba watekereza ko hari icyo urasanga wari ufite yego ariko mu rundi ruhande gusezererwa kwa muganga byo byari bikaze kugira ngo ntekereze ngo bizagenda bite icya mbere cyo cyari igihe cyari cy'uko dukwiriye kubana twari twaranjije kubyemeza yego ko tugomba kubana noneho icyari gikomeye kuri icyo nta n'uburyo undi nawe ufite bwo kurwarizwa mu rugo kuko nari mfite ikibazo cy'ibikomere bitarakira yego na mfite uburwayi kuko nari nk'inkipfukisha birumvikana n'ibindi bisebe byari bikomeye nk'aho bagiye babaga bakuraho uruhu barutera ku mubiri aho byatinze gukira hose hari hakiri ibisebe ubwo rero byari ngombwa ko nsabwa kugira izindi mbaraga ntuye ku muntu uri we ari kumwe nanjye yego kandi kirenze kuri icyo kinakomeye cyane nkikora impanuka mu minsi nk'itatu cyangwa ine muri wanjye ari umumotari yahise akora impanuka i kigali nawe ubwo narindi kanombe ari sehashika bivuze ngo umuzehe wanjye ntabwo yarahari yari afunze mukecuru wanjye nawe yarariye kurwaza wa murumuna wanjye bivuze ngo no gutaha ntabwo byari gukunda ko ari buze koroherwa no kuba yadufasha twembi umwe ari kwa muganga undi yarageze mu rugo ariko nawe agikeneye gufashwa biba ngombwa yuko rero no wari umukunzi wanjye yumva ko nta zindi mbaraga mfite ku ruhande kandi nta wundi muntu ufiteho uruhare kuruta we ubwe afata umwanzuro dutuganiriye ku buryo bikwiriye kugenda dufata umwanzuro ko dukwiriye kuba tutatinda kubana kugira ngo bibaruke kumfasha yego ni nako byagenze rero dutekereza ko nta mbaraga twari tugifite icyo gihe ahubwo hasabwe kuba habaho kwizera kwimana ariyo izagira icyo ikora yego mu kubaho kwacu cyane ko nanone igiteye kuba umuntu yashimira cyane urumva ntabwo twatekerezaga ko hari ubushobozi buzanarenga wenda bugaturuka kuba igihe gishize ari kirekire hari ukuntu umuntu <todicum> atekereza ko wenda ubuzima arimo buzarangira bukaba bwiza ahubwo twabonaga buzarushaho kuba bubi urumva nta mbaraga zo gukora byari byarangiye oko bayokueho nta kindi cyari gukorwa uwari ugiye kuba umudamu wanjye nawe nta kindi kintu yari gutekereza gukora kuko urumva n'uburyo nari imeze nari ndasabwa kuba nabona umuntu uribuze kujya ahora hafi yanjye ari ukuntamika ari ukunyoza birumvikana buri kimwe cyose n'akazi ashobora kuba ari kukabona akabura uko agakora ariko nta ntakwigeze abona ariko mu kwizira kw'imana ishobora byose yaramutse yemeye kuba ntaguye aho ngaho nk'uko abandi bashobora kuba basigaye ubuzima byari biri mu cyizere gusa ko imana ishobora byose no kubaho bishoboka ishobora kuba yagira uko ibigenza nyuma rero tuza kubana tuza kubana mu rugo kubwo aba agira neza na n'ubu ngubu bagikomeje kutuba hafi nta kazi dufite ariko bakomeje kujya kujyatuba hafi ukabona umuntu arakubwiye ati si ubu akira magana atanu reko wabona n'igikoma gutyo yego nibwo buzima twari twinjiyemo yego ntabwo bwari ubuzima bukomeye uwo muvandimwe wawe se wowe wari urwaye yaje gukira nawe uretse ko byari bikomeye cyane kuko yageze kwa muganga asanga inyama y’urwaga agashyangiritse aramubaga mu nda bayikuramo arayijugunya nyuma yaho nabwo akaboko kari karangije kangiritse cyane nta nyama n'imwe isigayeho nawe kameze nk'akangiritse kuba batarakuyeho ayo magufi ariho ntacyo yabashaga gukora nawe nyine ariko ubu yarakize kuba nta gise bafite. yarakize ariko urumva buri kwezi agomba kujya kwiteza inshinge zisimbura ko rwarwonga cyangwa rukuyemo urumva afite ibibazo nawe byinshi afite ibikomere ariko ariho arahumeka yahuye n'ibibazo nk'umuryango pe byari bikomeye kandi n'ubu biracyakomeye ariko tuzi ko imana ihari yego ngo ibyishimo bikubye byiyumvira mu by'ukuri uyu muryango wahuye n'ibibazo bikomeye nyamara wowe aho uri urataka buri munsi wumva ufite ibibazo kandi amaboko urayafite ari abiri nyamara wowe ufite umuntu wakunze uza kumwanga kuko gusa ngo yahuye n'ikibazo cy'uko atagifite akazi mwumvise ubuhamya uko byagenda kose muzirikane ko n'urukundo ruba ruriho abantu bagomba gukundana nyamara wowe ufite byinshi kandi mu buzima bwacu ubuzima bwacu busanzwe nubwo nawe ufite amaboko abiri ntabwo uzi ejo ngo ese bizaba bimeze bite kuko samweri nawe urabona aracyari umupapa ukiri mutoya ubuzima bwe yari abukeneye amaboko ye yari ayakeneye yari afite imishinga myinshi yabasha kugeraho ariko ntabwo yagize aya mahirwe mu gihe urugingo rwagiye ntabwo ruba ruzagaruka ariko ukaba wamureba gutya wamuca ufite imodoka ukumva ko udashobora no kumutwara nyamuneka iyo ngeze aha hantu ni ubaha abantu bafite ubumuga hari abantu bafite ubumuga bavukanye hari n'abafite ubumuga bwaje nyuma niba hari ikintu kiba sinzi ibibazo ubumuga umuntu yavukanye waba afite amaze igihe kirekire abwakiriye ariko kuba warabayeho umuntu w'umusore wikorera kuko nubwo yahuye n'ibibazo iyi mpanuka yaguye mu kazi yari yagiye gushaka imibereho amaboko ye yari ariho ari mazima ariko aza guhura n'ikibazo akaboko kamwe kavaho akareba n'akandi kavaho akareba nta kindi kintu yabikoraho yari kubikoraho n'ubwo aka kanya dushimira umudamu we bikomeye ko babanye ariko intekerezo zabo zirakora neza bakeneye kurya bakeneye kubaho bafite umuryango barabyaye gute wowe ku butunzi imana yaguhaye ku bushobozi imana yaguhaye ko tutavuze ngo wamuhereza akaboko ntibishoboka ariko we wamubera urugingo bya bihumbi icumi wabonye bya bihumbi ijana wabonye bwa butunzi bwawe ufite bushoboka ubaka akanya ubuzima samweri n'umudamu we babayeho ni ubuzima bwo kubaho kubera umwana w'umuntu wabigiramo uruhare imana imukoresheje mu gihe tukiri ku isi mu gihe tugikurikira ubu buhamya ubu utekereza kuri wowe ibingibi ari wowe biramutse bibayeho reka nongere nganire na madamu samweli madamu samweli ubu buzima ntabwo navuga ngo ese byaje kugenda gute ese ufashe umwanzuro ubundi wo kugira ngo ubane nawe umuryango wowe abyakiriye gute umuryango mvukamo ntabwo byari byoroshye ntabwo byari byoroshye urebye mama niwe wanshyigikiye akanteramo imbaraga mbata ntabwo yigeze abyiyumvishamo yaravuze ngo ni ugutu umwana nkurihiriye nka kurira amashuri nkaho wakomeje kwiga ngo uzagire icyo wimarira ngo ugiye ngo kubana n'umuntu utagira amaboko gusa bizakumarira iki byaranshiye urebye ni nko kurusha mu muryango na mama abe akayigira ikibazo barashyamirana hagati yabo ubwo urumva ntabwo byari byoroshye ntabwo begeze babyumvisha hagati yabo ariko mama nshimye ko we yambereye intwara akavuga ati mwana wanjye umuntu ntagukunda akakwereka urukundo imana izagushyigikira izabana nawe kuko nuramukuhemutsa numuhemukira n'ubundi nawe nta kizu uzabona ushobora kujya kwiga kaminuza n'ubundi ntibizagire icyo bikumarira ariko ihangane nawe kuko nawe ntiyigeze akurambirwa igihe waba uri ku ishuri kandi urukundo ngewe ikintu nagendagaho cyane waba wababwira ngo urukundo nyakuri ngo rugaragarira hahandi umuntu yahuye n'ibyago yahuye n'amakuba niho rugaragara naho umutereranye muri ibyo bibazo ntacyo kibazo umumariye nta nicyo wamumufashije birumvikana hari ibirenga umuntu hari ibirenga umuntu wowe uri uyu mudamu wari kubyifatamo gute ubaka aka kanya urabyumva nk'inkuru yabayeho ukabyumva nk'ikintu kitakuriho ariko burya ikintu kita ambasitazi niyo yaririmbye indirimbo ivuga ngo reka kumwirengagiza kuko nawe ni umuntu ibaze kuba ari umuntu utekereza ufite umuryango ubusamweri ni umuntu ufite umuryango umudamu ndetse n'umwana barungutse reka dushimire imana ko yabahaye umwana uru rugo rurimo umwana w'umukobwa ngira ngo nabonye agize umwaka se si ibyo gushimira imana nyamara uyu muryango ntabwo bigeze bubaka inzu ahantu bari barakodesha urumva babayeho kubera umwana w'umuntu wabigiramo uruhare icyo turahangaha tuvuga ni igiki n'ubwo turi kumva ubuhamya bwafasha benshi bw'aba bantu niba imana ishobora kugukoresha icyo wakora cyose kugira ngo uyu muryango ubashe kugira icyo wakwigeza ushobora kubafasha nzi nziko bayita we imana yahaye abantu ubushobozi urumva imana yahaye abantu ubushobozi ntabwo abantu twese ntabwo abantu bose badafite ubushobozi ntabwo abantu bose bakennye hariho n'abafite imitungo wenda baba badafite imbaraga zo kumva batanga ariko burya njye nagiye mpura n'ibibazo nanjye nkahura iyo umuntu yahuye n'ibibazo nibwo amenya ikibazo cyane cya mugenzi we ariko tukiri kuri iyi si abantu benshi cyane bagiye bahura n'ibibazo bitandukanye utakigira ubwa ubwite ariko ukaba ufite mugenzi wawe wahuye n'ikibazo byaba bibabaje rero wowe ufite amaboko abiri bisubiremo ufite amaboko abiri ufite imiryango igukunze ufite aho ubasha gukura ubutunzi ukaba utakora ibishoboka byose kugira ngo urukundi Imana yahaye uyu muryango he kugira inkomyi irukoma kumva ngo baburaye cyangwa se ejo umwana yabuze ikintu kibe kimujyana ku ishuri uyu muryango ukwiye gushyigikirwa ugafashwa nibura bakabona n'ahantu ho kuba nibura umudamu akabona ikintu cyo gukora uyu muryango wo kuwufasha ntabwo ari ikintu gikomeye gusa se iki ni ikintu nibaza ko cyoroshye cyane ese samweri nkubaze ubundi mu buzima busanzwe umudamu abonye nk'ikintu cyo gukora mwavuze ko aka kanya nta kintu muri gukora nta kazi mufite umudamu abonye nka sapoti y'ikintu umuntu akavuga ati wenda dushobora kugira gutya ni amahirwe umuntu akavuga ati wenda ngewe nabona ikintu kimeze gutya cyafashe umudamu cyo gukora bibaye ngombwa ko umudamu abonye ikintu cyo gukora agashyira nk'akabotike hariya ni urugero akaba karimo uretse ko nawe utarandirwa ko ukwicaramo mwaba koga ko mwaka abana mo hari nawe wakwicara ari ukubasha kubwira umuntu igiciro n'ubwo ahari wenda ntazi mu bijyanye n'uko wabasha kubuja amaboko ariko mu bigaragara wowe ntukeneye kwitabwaho nk'umwana ubu se wakwikarabya uko biri kose biragoye urabona ko hari ibintu byinshi bingoye kubikora ariko hari n'ibyo mbashije yego rero bivuze ngo aramutse abonye ibyo gukora ntabwo ari uko ntaburi byo ndibuze kuba nakifasha ariko hakaboneka uburyo bwo kubaho yego hari byinshi nshobora kuba nakora andi mu rugo ariko nawe afite ibyo ari gukora kugira ngo turebe ko umuryango akomeze kubaho yego aramutse abonye ntabwo byasaba imbaraga nyinshi wenda habonetse nkeya ashobora kuba yabona n'aho yakura inyanya agacuruza imigisha y'imana inyura ahantu hatari hanini kabona kubaho birashobotse yego rero bivuze ngo abonye uburyo bwo kuba ari ahantu runaka yakora noneho nanjye ntabwo byaba bimbangamiye mu buryo ubwo bwo bwose bwatuma adakora ngo ni uko nange mimeze gutya byashoboka cyane byaba ari inzira nziza kandi iturinda gusabiriza iturinda kurara gutya ntabwo navuga ngo ariko ni iki byakwigishije igihe umaze udafite amaboko ese wigeze uhura na ka ikomeye cyane ni iki kintu cyaba cyaratishije ubuzima bwawe ukavuga uti mana koko ukiwemeye ko ibi bintu biba gusa nshimira imana cyane kuko mu gihe nari ndwaye cyangwa nari kwa muganga nkabona habigenza uku nguku amaboko yose bakuyeho imana cyane ko itigeze intera imbaraga nk'iyangonica yego nagize amahirwe yo kuba nahura n'iki kibazo naramenye imana n'imikorere yayo bituma ntatekereza ko hari ibyacitse byabaye cyangwa nkwiriye gufata imyanzuro nk'iy'abapagani bishobora kuba byari bigeze aho bikomeye ku buryo nshobora no gutekereza ko nta buzima nzigira ngira bundi bw'ahazaza nkafata n'imyanzuro nk'iyahura n’urugero, n'ibindi nk'ibyo bitari byiza cyangwa nkaba n'umusazi nka turomoka kuko kubona umuntu yari muzima akisanga mu buryo nk'ubu biragoye kubyakira ariko imana yagiye imba hafi ikampa gukomera ntabwo nigeze nicuza ngo ngumana ngo ubikoze ahubwo numvaga ko uko biri kose nkwiriye gusaba kugira ngo mu nzira iyo ari yo yose yatumye yemera ko bibaho no kubaho ngomba kubaho ku bwayo ahubwo iza ndinde kuba nakicuza kuba narabaye k'ukunguku nkaba ntarafashe imyanzuro itari myiza yo kuba nisanze gutya nkaba nta burara noneho ahubwo yego kandi yagiye imfasha mu buryo bwose sida burara yego hajuru yeho ka migihumbi cyangwa magana atanu bukanzaniye ikiro cy'ibishyimbo ubwo mba mbona nkomeye kuruta n'abafite amaboko ariko nshima imana kandi nkayisaba kuba ntahora muri ubwo buryo ahubwo n'igihe ntabonye n'uwo muntu ko nanjye nshobora kuba nta kizira ko ndarya wenda hari aho nabonye igihumbi mu mbaraga z'amaboko y'umufasha ya mpayi n'ibitekerezo yansigiye yego imana ishimwe kuko yagukomeje hari abantu benshi bajya bagira ibibazo bakanandikwa kubyakira ibazo nk'ibi bakavuga ati “Nzabaho gutakanirwa kubyakira ariko reka dushimire imana yabakomeje mukabasha kwakira ibi bibazo mwahuye nabyo madamu samweri twihuse abantu bakurikiye iki kiganiro hari abantu bakurikiye ikiganiro bafite ubushobozi bafite ikintu bagufasha bazakuganiriza turaza kubaha nomero zanyu za telefone baza bashobora kugira amagambo meza kukubwira ndetse hari n'abazabona uburyo bwo kuba babasura niki umuntu yagufasha mu bijyanye n'ubuzima busanzwe Ni uvuga uti nk'umuntu nkurikiye afite ubushobozi kino kintu akimfashije iki kintu akakimfasha cyatuma ingera kuri iki ngiki ubu wasaba imana cyangwa se umuntu waba wumva ariko umuntu imana ntabwo ijya yiyizirererega ngo iyirire ikoresha abantu kandi bakadufasha turiho kubwiye abantu abantu beza bariho n'iki wavuga uti mana ukoresheje umuntu akankorera ikintu nk'iki nkoro ni ukoresheje umuntu ikintu nk'iki nk'iki numva cyangirira umumaro ndetse kigakomeza gutuma urugo rwacu rubana neza nk'ubu ngubu urebye iyo abantu babana badakora ntabwo biba byoroshye ariko nk'umuntu uri kunyumva nk'umuntu witaye ku buzima tubayemo agize umutima wo kumufasha nk'urugero nk'ubu ngize nk'ikintu mbona nk'acuruza kuko iyo wikorera ushobora no kwita ku bw'umuryango ubwo mbonye nk'ikintu nacuruza ni byo bintu byamfasha kuko kwita kuri uriya ukita ku mwana ukamenya n'iby'urugo ni nibyo byamfasha yego ubwo umuntu ufite umutima rwose imana yamuha umugisha agize kimwe muri ibyo amfasha nkabona uburyo nacuruza yego inshuti zacu mudukurikiye rero aha benshi turabizi ko mudukurikira mufite umutima w'uwo muntu mufite umutima w'urukundo imana yabahaye umugisha niba imana yaguhaye umugisha ukaba ugihumeka ukaba ufite ikintu icyo ari cyo cyose wakora ukaba ufite sapoti yafashe uyu muryango n'ukurinda kwinginze imana yikorere tukiri muri iyi si duhura n'imibabaro n'ubundi turabibika ejo tuzafata ubisige n'ibwe n'abatarabiruhiye ariko nukora mu mufuka wawe nukanda akanyenyeri ugakora ibishoboka byose ukaba wateye intambwe ugafasha umuntu nk'ufite ikibazo kimeze gutya atari uko yagize ubunebwe atari uko hari umuntu yagiye gutema igitoki cyangwa atema akaboko akaba yaragize impanuka nk'iyi ngiyi ubu byari mu mugambi w'imana imana yari ibizi niyo mpamvu rero ugize icyo wakora kugira ngo ufashe uyu muryango wa samweri waba ukoreye imana kuri iyi si dukiri kuri iyi si abantu bavuga ngo gukora umurimo w'imana ngo ni uko ngo umuntu ngwaba abwiriza nuko abagenda akaririmba ubu si ukorera imana buhoro ngenda bizi ko uri umuhanzi nawe uri umukozi w'imana kandi ube witegura aha unamera neza mu muhogo mu kanya abantu badukurikiye benshi ntabwo bazi ko uri umuhanzi harimo abakuzi harimo n'abatakuzi ugiye gukora mu nganzo ushishikarize n'abantu kujya kuri y'utubi cano yawe ufite cano ujye unyuzaho ibihangano byawe abantu bagereyo bakande sabusikurayibo banagukurikirane indirimbo zawe ugiye rero gusa naho ubwira abantu inganzo yawe ese iyi nganza yawe izi ndirimbo zawe zinabonye zitari nkeya mfite indirimbo zingahe ku yutubi yawe ntabwo mfite indirimbo zafiteyo kubw'ubushobozi ariko ndumva hari indirimbo zirenga eshatu ziri video ariko hakaba hari n'uburyo umuntu azitunganya ku buryo muryo mu buryo bw'amajwi ugiye kuri youtube yego e ziriho zi zitari zose zi nk'izo mfite ariko aiko iieziriho mm. e kandi n'izindi kubwimbaraga n'ububasha bwayo bizakunda kandi bazikunda baye bazikurikirana nanjye ndazikunda cyane mm. indirimbo zawe hari indirimbo yawe ufite nkunda cyane ndakumbuye ese iy ndirimbo ndakumbuye niko yitwa harya yta ndakumbuye iriya ndirimbo uwaba warayanditse mbere yuko uhura n'iki kibazo cyangwa wayanditse nyuma indirimbo ndakumbuye nayanditse mbere cyane yuko uhura n'ikibazo kuko nahuye n'impanuka maze nk'imyaka igera muri itandatu ndirimbira Imana yego narinara yikoze na nyuma nakomeje gukora ntabwo ari uko iki cyaniye kuba ntakomeza gukorera imana ahubwo narushijeho kuko ni nabwo buryo nta kimugeje kumwe umuntu yanga gukorera imana kubw'ibyo ari gukora ariko nakomeje umurimo w'imana ni na ngombwa kandi anayishimira cyane nta mashimwe menshi kuba ngihumeka iriya ndirimbo uyandika ndakumbuye se washatse nku washakaga nko kuvuga iki ni iki cyari cyagukoze ku mutima ariko abantu banayumve bayita uyibumvisha abantu bumve n'icyo washatse kuvuga ndakumbuye ni indirimbo na nanditse mu buryo butunguranye yego ariko nanone butekerejweho kuko akenshi iyo dutekereje uburyo twumvamo ijuru turigereranya n'ahantu heza haruta aho turi kuko kenshi dura turana ibibazo nahuye nabyo n'ibindi nk'ibyo bitandukanye ariko iteka mu mutwe iyo wiyumvishijemo ko hari ahantu heza imana yateguriye abana bayo wumva ko ari ahantu ukwiriye gukumbura ukumva ushaka kujyayo niyo mpamvu nafashe umwanzuro wo kwandika iyo ndirimbo ariko biturutse ku kuntu niyiyumvishaga aho hantu nkumva kuba andi mu isi mparamba ahubwo nkumbuye kujyaho ndayikunda cyane rangi iyo ndirimbo niho nayanditse nshingiye wakufasha se abantu urumva hari ukuntu ijwi rimeze ku buryo wafasha abantu kuyabakundisha n'ubundi baraza kujya kuri y'utubica nawe bayikurikire ariko nibura yibakundishe bumve ko hari n'ijwi ryawe ryari riririmbye yego ntacyo bitwaye uramufasha narose ndigusimbuka n'ameza mababa ngo nguruke nsigaye isi ndetse ntibindushya ngo nkange ukemve mu nzozi bituma nkumbura icyamangobibimpamo nsezeri miruho ndakumbuye ndakumbuye nkumbuye wa murwa Ahari wenda nzaguruka ndushe n'inyoni umwama azahamagara mu bo yacunguye aho ndi na nzitaba njyane jyane na we ndakumbuye ndakumbuye nkumbuye wa murwa ahari wenda nzaguruka ndushe n'inyoni umwama azahamagara mu bo yacunguye aho ndi nanjye nzitaba jyane nawe Satani we urandushya ukanyamagana urantega ngo asimbuka rimwe nkavunika ibyo mfite ukabinyaga ngo nzicwe n'inzara gihe gito uzambura kuko ndi kwimurwa ndakumbuye ndakumbuye nk'umbuye wa aha wenda nzaguruka ndushe n'inyoni umwama azahamagara mubo yacunguye aho ndi nanjye nzitaba njyane nawe ndakumbuye ndakumbuye nkumbuye wa murwa aha wenda nzaguruka ndushe n'inyoni umwami azahamagara mu boyacunguye aho ndi nanjye nzitaba jyane nawe nohinduka bazakubwira ko wahiriwe ari ku mwanza azatega aho wahigiye urwane we gucogora uzaba uhiriwe kugeza ubwo uzabona ubwami bw’ijuru, ndakumbuye nkumbuye wa murwa aha ari wenda nzaguruka ndushe n'inyoni umwama azahamagara mubo yacunguye aho ndi nanjye nzitaba njyane nawe ndakumbuye ndakumbuye nkumbuye wa murwa aha wenda nzaguruka ndushe n'inyoni umwama azahamagara mubonye yacunguye, aho ndi nanjye nzitaba njyane nawe amenyo arangira amarangamutima ntabwo biba byoroshye imana ibahumugisha imana umugisha ku bindi aha imana ibaho umugisha kubwiye iki gihangano cyawe ni ukuri uyu muryango imana ibaho umugisha imana ibaho imbago imana ibaho ubushobozi samweri afite impano yo kwandika ndirimbo ni igihangano cye kandi ntabwo ariyo yonyine afite indirimbo zirenze imwe nubaka akanya aracyafite amagambo yo kwandika uwa ufite sapoti mu kumukorera indirimbo ye uwa ufite sapoti mu kumukorera videwo mu buryo bwinshi wamufashamo nubwo umudamu afite byinshi yakora mu bijyanye n'ibyo yacuruza ariko bafite ibintu byinshi bakora ndetse bigatuma batanitekerezaho biba bibabaje iyo umuntu ari mu gahinda nk'aka ko ikibazo yahuye nacyo akagerekaho n'ubwigunge bwo kubura ubushobozi nahawe nanjye ngo tugire icyo dukora ku buryo uyu muryango ntabwo nabona uko mbabwira nanjye ndumva byandenze byarenze ubwenge bwanjye nkomeza kwihanganisha uyu mudamu ariko mubwira ngo komera hari aho tuzagera tutazababara tutazatekereza ku byatubayeho inkore inkore mu isi duhura n'imibabaro ariko mu nk'ijoro ntabwo bizabayo ijambo ry'imana riratubwira ngo duhumure kuko haruhonesheje isi rero hari igihe duhura n'ibibazo nk'ibi ngibi tukumva yesu yaza mu gitondo mu gihe hari abafite imishinga myinshi cyane bari gupanga bumva yesu yagaruka atinze ariko ni ukuri yesu ntazatinda kubwo ibibazo bibera muri ubu buzima ubwo ibibazo duhura nabyo ntago azatinda kuza kuko hari abana be bahora bamutakambira bashaka kuruhuka wowe ufite etaje zawe uri kuzamura ufite imishinga yawe urimo ufite byinshi cyane urimo gukora nyamara ntutekereza ku bantu bafite ibibazo ntutekereza ku bahuye n'ibibazo bitandukanye ntutekereza ku bahuye n'impanuka zitandukanye nk'izi ngizi duhura nazo kandi nawe uko byagenda kose muri ubu buzima ejo saa hacu nshuti ibibazo byinshi kuko mbifite ariko ndababaye nanjye kubw'uyu muryango fatanya nanjye kuwusengera kugira ngo imana ibashe kugira icyo ibakorera kandi ikintu cyawe gito kirashoboka ko cyagira icyo kimarira uyu muryango samwera agiye kutubwira nomero za telefone waba ufite ubufasha wanyuzaho ndetse n'abashaka kumuhumuriza kumukomeza kumuha sapoti zitandukanye kubw'uyu muryango nomero wanyuzaho ubasha kuvugana na Ihimbazwe rya cyangwa se n'umudamu we cyangwa se mu bufasha ubwo aribwo bwose bushoboka wabasha kubafasha fatanya nange kumva ko uyu muryango hari icyo wabasha kugeraho kora ku butunzi imana yaguhaye amagambo meza ufite yabasha kurura uyu muryango ubutunzi bw'isha imana yaguhaye buke muri bwo bwabasha gufasha uyu muryango samweri wihangane nyamubayida we mwihangane mukomere nzi ko hari icyo imana izakora kubw'iki kiganiro kandi izakoresha abantu bazacyumva bakagira icyo bamarira uyu muryango agahinda karimo kakabagabanuka buratekereza ejo umwana azabaho gute ejo ubuzima bw'umudamu wanjye nanjye ubwanjye ese ni gute satane yakatura igisuzuguro satane yashyize kuri uyu muryango imana ikigaragaza muri uyu muryango nubwo ingingo zitakongera kumera ariko hari icyo wakora uyu mugabo akibagirwa ko adafite ingingo cyane ku bijyanye numva icyo nabogoko ariko hari icyo abantu bakora kikaba cyabasha kugirira umumaro gikomeye cyane uyu muryango ndetse mukaba mwabona n'ahantu ho kuba tanga nomero za telefone reka nsabe abantu baduteze amatwi cyangwa bazakurikirana ubu buhamya ni byiza ko mutuvugisha kuko nkiva kwa muganga kimwe cyo ni uko natekerezaga ko ntazigira ngiraho nongera guhurira n'abantu ubwabyo numvaga ari ipfunwe kuba nasohoka mu nzu imeze gutya abanzi basanzwe bafite amaboko numvaga ko ari nko kwiha kwihakatwa ariko nagiye nkomezwa no kuba nahura n'umuntu nkabona andemye umutima ati “komere ihangane bibaho kandi ubuzima burakomeza ibyo byonyine biba bikomeje umuntu mu mbaraga idasanzwe niyo mpamvu mvuga ntibaduhamagara ni byiza kuko amagambo arubaka kandi agasenya rero mu magambo meza ashobora kuba yatugira umumaro mwatuvugisha abafite ubufasha nabyo birashoboka kuba bafite ubushobozi kandi nzi neza ko imana itazabura kwibuka imirimo yayo reka mbabwire nimero ni zeru karindwi umunani magana abiri magana ane kane zeru karindwi umunani magana abiri magana ane kane yego iyo niyo nimero yanjye ibaruyeho amazina ni ihimbazwe samweri yego murakoze cyane ashuti bavandimwe mudukurikiye mwakoze kudukurikira mwakoze kumva iki kiganiro kandi mwakoze kuko hari icyo mugiye gukora nanjye ndahari nka ayi nka miyodete uzashaka kuza gusura uyu muryango akumva ndetse yanyifashisha ko tuzana azamamagare nzabampari ku bw'uyu muryango babaye inshuti zanjye ndabakunda cyane nubwo ntafite icyo nabamarira mu bijyanye n'ubuzima busanzwe ariko nanjye ndabakunda kandi niyemeje kuzakomeza kubavugira gufatanya n'imana kugira ngo dutambutse ubu buhamya bwanyu bugere ahantu henshi kugira ngo abazabwumva bugire n'aho bubakura hari umuntu ushobora no kuzafashwa n'ubu buhamya atari uko hari icyo yumvaga yakwigomwa na we akaba ari na hasi y'ahangaha hari umuntu ukurikira ubu buhamya wakurikira ubu buhamya yari afite gahunda yumva afite imishinga yo kumva yakwivutsa ubuzima bwe akiyahura ariko imana yaraba imana ikomeza umutamu mwiza nk'uyu nguyu imana imuhereza imbaraga imuhereza gukomera n'ubu ntikubwira Sheri ikomera imana yo mu ijuru yaguhaye urukundo rumeze gutya izakurinda gukomeza kubabara izakurinda gukomeza guhangayika kandi n'ubundi n'igukomeje ndabizi ko mwagiye muhura n'ibintu byinshi byabakomerekeje byababaje ubuzima bwanyu yaba ku miryango ariko nizeye ko hari icyo imana izakora ikagabanya imisonga hari icyo imana yakora ikagabanya imisonga ndagukomejwe samweri uracyari umugabo mutoya ndagukomeje mwizeza ko umwana azabaho ndetse n'abandi bazaboneka muri uyu muryango bazabaho kandi pe kubwo kwizeranizeye kw'imana izaba aha hantu ahantu ho kuba kumva muri aha ngaha muvuga ngo ukwezi ni gushira nyiriza azatwishyuza nimugoroba turateka nimugoroba turabaho gute ese ejo bizagenda bite ibyo ngibyo biharira imana ariko nawe uzi gukorera ibihumbi icumi ufasheho ibihumbi bitanu ufasheho ibihumbi bitatu ufite amaboko ejo wanasubirayo ukagira icyo ukorera uyu muryango ukagira ukarya ku bwawe ukabaho ku bwawe imana yaguhumurisha deka dukomeze dushishikariza abantu gukorera umugisha dukomeze dushishikariza abantu kugira ubumuntu n'abandi baba bafite ibibazo bitandukanye ndetse birenze n’ibi ngibi tubihanganisha tubamenyesha ko mu nijoro hari imana hari indi ndirimbo waba ufite waka akanya tugiye gusesera abantu mu kiganiro gira indirimbo niyo cyaba igice kimwe na rufure hari indirimbo ufite niba ni iy'umuryango eeee banza ari iy'umuryango ifukangukira ivuga urugo imana yari yabahuje mwembi ngo mwubake mu bu mubiri umwe muzabyara abahungu n'abakobwa kitegererezo mu bandi none mugabo bwira umugore Mufasha wanjye ndagukunda mutoza abana banyu urwo rukundo mubera abandi juru rito none mugabo bwira umugore mufashe awange ndagukunda mutoza abana banyu urwo rukundo mubera abandi ijuru rito, mugore unanijwe n'umugabo inkoni ze zirakurembeje iherere maze upfuka amusenge ugarukoshe iz'agahinda ihangane kuko niko tubayeho ibibazo mu mw'isi ntibyabura ariko bije jya upfuka gutabarwa kuzava mu mw'ijuru ihangane kuko niko tubayeho ibibazo isi ntibyabura bryo ntibyabura ariko bije jya upfuka amusenge ngo utabarwa kuzava na mwabitegura kuzarushinga urukundo si nk'agapira oya oya si shampiyona utangiye uyu munsi nguterere mazunda agasame gushuka umutima burya buryana icyaha bakundana mujye gihe mubimenya twiyambure bidafite agaciro kuko rure mazabe tubaza ushuka umutima buryana icyaha bakundana mu gihe mubimenya twiyambure bidafite agaciro kuko ruremaza bitubaza amen amen abana baha impano nziza yo kuririmba abana baha impano nziza y'urukundo dusoza iki kiganiro nshuti zanjye ngira ngo mumpfise uyu muryango ko bafite n'impano yo kuririmba yo kwandika izindirimbo ni izabo ubwabo birashoboka ko bafite n'ubukwe ukaba wifuza gutumira iyi famiye ngo babane nawe mu bukwe nomero zabo wazumvise turaza kuzishyira no ku kiganiro kugira ngo abashaka bajye babavugisha rero ndagira ngo turimo twihuta tugera ku musozo mugire ikintu mubwira abantu bababonye ikintu abasanzwe babazi ikintu bibwira abakunzi banyu ikintu nabasha kubwira abadukurikirana cyangwa baduteze amatwi icya mbere ni ukuba umuntu yakiyumvamo ko imana imukunda ikigeretse kuri icyo gikurikiyeho ni ugushima iyo mana uko waba uri kose ugihumeka wumva mu bwenge hari gukora neza hari byinshi bibasha gutuma ushima imana wibutse neza ugakurura bya bindi byose utagendeye ku kuba wakwiyamira ngo uko byagenze uko ubu ngubu ngo imana yagiye oya imana igiye yamira ko bituho kandi ikaturinda muri ubwo buryo twahuriyemo n'ibibazo reka tujye dufata igihe cyo gushima imana kandi reka dushimire abantu bagerageza kubana natwe mu buryo bw'ubuzima bwa buri munsi kuko inzu turimo turayikodesha kandi ntawe ukora ntawe ufite icyo gukora nta n'aho dukura ariko nta kwezi baratwirukana bivuze ngo ibyacu ni ugushima dushimire imana n'abantu ibasha gukoresha bakemera gukora mu buryo bwose kandi dusaba n'abandi kugira ngo batube hafi kugira ngo imbaraga z'imana zikomeze kugaragarira muri bo natwe tubabonemo iya mbaraga y'imana ibasha kuba yatwizeza ko n'ikindi gihe turi kumwe nayo imana ikomeza ibahimigisha amenaa yego madamu samweri imana ishimwe ndabona amarira yajeze nijoro hari imana iyo ndirimbye ibyo kurira birarangira kuko mbanubwa ko hari indi mpudu ngiyemuimana ishimwe kandi habwe icyubahiro abantu badukurikiye ariko ngiye gusaba akantu banza ubwire abadamu bakina mu rukundo bakina mu rukundo akumva muri we mperutse nterutse ikiganiro umudamu ari kuvuga ko ntidashatse umugabo wanjye ngo ntamukunda ngo ngo bigenda biza ngo gahoro gahoro abantu bakina n'urukundo bakina n'imitima y'abantu njye cyane nabwira abantu badukurikiye habe umukobwa habe umugore habe umugabo mujye mukundana mwubake urukundo hagati yanyu cyane cyane abagore nababwira ngo mujye mumera urareba rusiya nambye kuri naomi namwe mujye namba reka mvuge ngo mugore namba na ku mugabo wawe nawe mukobwa ukundana n'umusore ntuzamwanga ngo nuko uko yahuye n'ikibazo ejo nawe watambuka ogahura n'ikibazo hmm. ejo nawe wagenda wa nimba wumva ko nimba bamwirukanye ku kazi ubwo wumve ko birangiriye aho nawe ejo bakakwirukanaho nawe wahura n'ikibazo cyo nagira mbabwire mukunda andi mugirane urukundo kuko hari urukundo byose birashoboka byose biraza icyo nababwira ni ugukundana muri make yego murakoze yego samweri hari abantu benshi badukurikiye bafite ubumuga butandukanye nyiri ijambo umuntu yaba yarakubwiye wumva atakoresha ku buzima bwawe wabuza n'abantu kuba bakoresha ku muntu ufite ikibazo cy'ubumuga gira ikintu ubwira abantu bwira uti ni ukuri biba bibabaje urabona ntabwo umuntu aba yarigeze gutya nk'ijambo umuntu yaba yarakubwiye umeze gutya ahantu ugenda hatandukanye ijambo ryagukomerekeje wumva wabwira umuntu wese ngo ntazigere arikoresha ku muntu ufite ikibazo cy'ubumuga abantu bafite ikibazo cy'ubumuga bagira ibintu byinshi batera ko bakitekerezaho no gusubira inyuma ariko ikintu cya mbere buriya nshingiraho navuga ni uko iyo uri mu mbaraga z'imana hari ibintu byinshi udaha agaciro ntabwo abantu none turemetse kimwe hari igihe kimwe cyimbabaza undi kitamubabaza hakaba n'igihe undi cyamubabaza hari n'ibyo noneho dushobora guhuriraho ariko kimwe cyo ni uko umuntu ufite ubumuga aba afite uburyo yiyumvamo ko nawe ashoboye akumva ko mu mutwe hagihari gihari n'ibindi byose bishoboka rero kumufata nk'aho ntacyo ari cyo ni ikintu gikomeye kuri we gishobora gutuma ahungabana ndetse akagera kure ereka tubasabe turi bagenzi banyu mu buryo bw'ibitekerezo ahari n'ubwo ushobora kubona nta maboko mfite ariko nka kurusha n'ibitekerezo birashoboka ko naguha ibitekerezo wowe ukankorera ibyo ntari gukora gutyo tukunganirana mbese ndi mugenzi wabo kandi nta buryo bwo kutanganiriza bitewe n'uko ameze ukwenda ngo arabifata atari byarabona ko ndi kumushinyagurira oya batwegere batuganiriza ni byiza biradufasha yego murakoze cyane reka tubashimire ukuntu mwatwakiriye ukuntu mwihanganye mukanaganira natwe asa mwe ntabwo biba byoroshye ubu iyo yicaye biba bisaba ngo anegame ntabwo mwebwe bwe nawe ababwira kuko mufite amaboko yanyu mufite ubuzima bwanyu bukora neza nibavuze ko kuba yegamye aribyo bimworohereza wowe ushobora kuvuga uko uturwa ameze kuriya ariko reka tumushimire igihe kitari gitoya yihanganya akicara tukaganira imana iguha umugisha inshuti zacu mu mudukurikiye rero tubibutsa gukanda sabusikurayibu ndetse musheringa n'ibiganiro byacu kandi mukomeza kuduha komenti mukomeza kutwereka ko muri kumwe natwe imana umugisha nawe ubutaha mu kiganiro cy'ubutaha wigeze kumwira gatoya ubamenyesha ko ndabaha aho bashobora gukura indirimbo zanjye ku rubuga yego ngira cano yitwa ihimbazwe samweri wazutse yego niko cano yagiye yitwa babasha kuba bagira uburyo bwo kugeraho bajya bakurikirana ubutumwa buriho mu ndirimbo cano ye yitwa ihimbazwe samweri wazutse yego ayo magambo yose ukuntu yavuze akurikirana yego yego imana yarakuzuye ihabwa icyubahiro nawe uri icyaremwe gishya hari umugabo warwaye cyane witwa karabutoni kibonke ni umusitari ni umukomediyete ukomeye muri iki gihugu cyacu yaravuze ngo imana ibyo yamukoreye yumva yariswe icyaremwe gishya none nawe uragira uti nduwazutse imana rero yari ahabaye natwe tuba turuhamya bugende ibyo imana iba yaradukoreye ni byinshi reka tujye tuyishima. uyu muryango urashima imana kandi urashimira n'abantu nyine bakomeje kubaba hafi imana ibaha umugisha mukomeze mu babe hafi mukomeze mudukurikiranye tuzaba tubagezaho ibiganiro bitandukanye kandi namwe mufite ubuhamya mwumva mwatambutsa mwaduhereza mujye muduhamagara kuri nomero zanyu ziri aho ngaho mu kiganiro kugira ngo tubashe kuganira namwe gahunda zibashe kugenda neza imana umugisha mwakoze kudukurikira